muraho neza murakaza neza ku gikative cano kugezaho amategeko y'umuhanda ndetse n'ubumenyi bwa kugirira akamaro muri rusange. Uyu munsi turaza kureba ukuntu ufite perime y'inyamahanga wayihinduzamo ukagira inyarwanda. Turaza kureba uburyo bakwandikiye utabyumva neza, polisi kwandikiye utabyumva neza ikosa ryawe, ingingo ikurengera. Turaza kurebamo hano ibintu byinshi bigera muri 20, harimo ibireba abashaka provisoire ndetse n'abafite perime y'ingingo zibarengera mu muhanda. Twatangiye. Iteka rishyiraho amabwiriza rusange agenga imihanda n'uburyo bwo kuyigendamo rishyirwaho nande. Rishyirwaho na perezida. Iyo imodoka ihagaze ipfuye burundu cyangwa igiye mu mahanga ubutagaruka, ibyapa byayo bigomba guherezwa. Ibyapa byayo bigomba guherezwa. Ubundi tuvuge ufite imodoka yawe ugiye kujya mu mahanga, ibyapa byayo uzabishyikiriza ku biro byabiguhaye, ku biro byabitanze. Twakomeje ku bumenyi rusange. Impushya zo gutwara ibinyabiziga zo mu mahanga ndetse n'impushya mpuzamahanga ziremewe mu Rwanda kandi zishobora gukoreshwa umwaka umwe mbere yo kubona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rwo mu Rwanda. Ni ukuvuga niba uvuye mu kindi gihugu ufite uruhushya rwa burundu rwaho, ushobora kuza ukarukoresha mu Rwanda mu gihe cy'umwaka ukiri gushaka, mu gihe ukiri gushaka urundi mu gihe cy'umwaka nyine ushobora kurwifashisha ugahita ushaka urw'inyarwanda. Ahakurikiyeho turaza kubabwira neza ukuntu ibisabwa neza kugira ngo uhinduze uruhushya rw'amahanga ubone perime y'inyarwanda. Kugira ngo uhinduze perime y'inyamahanga ubone perime y'inyarwanda ibisabwa. Ubumenyi rusange. Ni ibihe byangombwa umuntu atagomba kwitwaza mu modoka iyo atwaye? Agomba kutitwaza. Uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga, urunguru agomba kurwitwaza ni itegeko. Icyemezo cy'ubwishingizi gishaje. Icyemezo cy'iyandikwa ry'ibinyabiziga n'agatabo k'ibiranga ikinyabiziga. Byose agomba kubyitwaza. Icyo atagomba kwitwaza si ngombwa iki ngiki: ubwishingizi gishaje. Ubwishingizi busaje ntawabukubaza. Ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa, igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikururana ntibishobora kurenga. Iki kibazo ni ngombwa cyane kuko ushobora kuba ukora muri kampani runaka cyangwa ufite perime yawe warahawe akazi kubera ko baba bazi ko uzi amategeko y'umuhanda, ukakubaza ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa, igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikururana ntigishobora kurenga metero zingahe, mu gihe mugiye nko muri ubwo butumwa bwo kwamamaza. Ni wowe ugomba kubabwira izo metero. Ibaze rero utazizi, bavuga ko udigadiga mu byo ukora. Ni metero rero 25. Ubumenyi rusange. Ntushobora gukora ikizamini cy'uruhushya rw'agateganyo
bwo gutwara ibinyabiziga mu gihe ufite munsi y'imyaka 18. Guhindura uruhushya rwo mu mahanga kugira ngo ubone urwo mu Rwanda bisabwa kuri Polisi y'Igihugu ishami ry'ibijyanye n'ibyo mu muhanda. Bikorwa bityo. Ibaruwa yandikirwa komiseri wa polisi ishinzwe umutekano wo mu muhanda. Iherekezwa n'ibyangombwa bishoboka nka visa, fotokopi y'uruhushya rwawe. Ibyo nibyo bisabwa kugira ngo uhinduze uruhushya rwo mu mahanga. Iyo bakwemereye, werekana inyemezo bwishyu y'amafaranga 50,000 by'u Rwanda mu gihe wemerewe guhindurirwa urwo ruhushya. Hanyuma ugahita ujya kurufata. A na B ni ibisubizo by'ukuri, nibyo. Ibinyabiziga bigishirizaho gutwara birangwa n'iki? Birangwa n'inyuguti ya la inyuma y'umweru iri mu ibara ry'ubururu, ifite uburebure butari hasi ya santimetero 15. Ibyo wenda uri umuntu ufite perime, ubonye akazi ko kujya wigisha imodoka zira starileti, urayibonye iriya nyuguti, ni wowe ugomba kwishyiraho. Ugomba kumenya rero izaza imeze gute kugira ngo ikinyabiziga cyerekane ko cyigisha. Iyo nyuguti igomba kuba ari iy'umweru iri mu ibara ry'ubururu, ifite uburebure butari hasi ya 10 cm. Ubumenyi rusange twakomeje. Uruhushya ntirushobora gufatirwa kubera irihe kosa murahe. Gutwara imodoka wanyoye ibiyobyabwenge, gutwara wanyoye inzoga nyinshi, guhanirwa ikosa rimwe nyuma y'umwaka umwe cyangwa ubushobozi buke. Nta na kimwe kirimo muri ibi. Kubisikana bikorerwa he? Iki ni ikibazo cy'abantu bashaka uruhushya rw'agateganyo. Nibo bikunda kugenda bicanga. Kubisikana ndetse no kunyuranaho bikunze kubacanga. Kubisikana bikorerwa ku ruhande rw'iburyo, kunyuranaho bigakorerwa ku ruhande rw'ibumoso. Kubisikana ni ku ruhande rw'iburyo. Ikizamini gitangwa mu ndimi zingahe? Ikinyarwanda, Icyongereza n'Igifaransa. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Itegeko rivuga ko umuntu ugomba gutwara imodoka kuri kategori ya C, D, E na F agomba kuba afite byibura imyaka ingahe? Agomba kuba afite byibura imyaka 20. Ubumenyi rusange. Ni uwuhe muvuduko ntarengwa wemewe mu Rwanda? Umuvuduko ntarengwa wemewe mu Rwanda ni kilometero 60 mu isaha. Kandi mu ntara, aho ni mu ntara. Mu mujyi ni 40. Ubumenyi rusange. Itegeko rivuga ko umuntu ugomba gutwara imodoka kuri kategori ya A na B agomba kuba afite byibura imyaka 18. Ubumenyi rusange twakomeje. Ni iki nakora igihe nciwe amande ku mpamvu nari kumva neza? Ibi bikunze kuba ku bantu bamwe na bamwe. Icyo wakora rero hano, wandikira ibaruwa ubuyobozi.
wandikira ibaruwa ubuyobozi bwa polisi ishami rishinzwe ibyo mu muhanda, ubamenyesha uko byagenze, bikazakurikiranwa mu iperereza. Ukaba wabasha kurenganurwa ubaye warenganye. Ubumenyi rusange. Ni gute natangaza impanuka ibereye mu muhanda? Ushobora guhita uhamagara 113. Niba ahantu habaye impanuka, ushobora guhita uhamagara 113. Hanyuma bagahita baza aho ngaho bagakemura ikibazo, bakanakurikirana iby'impanuka. Ubumenyi rusange. Uruhushya rw'agateganyo rumara igihe kingana iki? Uruhushya rw'agateganyo rumara imyaka 2, ukaba ushobora kubona urundi ari uko ukoze ikindi kizamini ndetse nacyo ukagitsinda. Hitamo ahantu ibinyabiziga bidashobora kugenda bibangikanye. Ibinyabiziga ntibishobora kugenda bibangikanye ku mihanda igendwamo mu byerekezo byombi kandi igabanyijemo ibisate 2. Ubumenyi rusange. Ni uwuhe muvuduko ntarengwa wemewe mu Rwanda? Mu mijyi ni 40 ku isaha. Niba nasabwe kwishyura amande, ni he nakwishyura? Dore nimero ya polisi muri beckoning ya banki. Iyi ngiyi iya kabiri. 036 96 57 21. Niyo. Murakoze gukurikirana GKTV channel. Kanda subscribe nimba ari gukinjira kuri iyi channel. Tujye dukomeza kubana, tukuhereze ubumenyi rusange ndetse n'ibyakugirira akamaro mu buzima busanzwe.